Nuko di. Mubyine vuba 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 vuba. Ugakubita ariko. None se ibintu bigeze hehe? Uzamure turebe. Ibintu bigeze hehe? Yes, nawe urebe. Watangiye kubimenya? Yeah, kabisa. Fashana harimo iki? Wababonye? Harimo ibyoroshye. Okay, ntacyo. Barafashe mahaguruka mahaguruka. Babiri gusa. Asha hano ari amayuzuye kabisa. Nyine naje mbagushakira tayeri bazi kubyina, bafite amabuno barebare beza kabisa. Hano baba hari mane mana. Ndaje babiri gusa. Okay. Iminota 40 naba bakugejejeho ngewe. Ubwo urazana nyine imodoka uhita ubatwara, ubwo uzabahoza n'abanaguhaye ubushize ubajyane hanze. Sawa, urakoze cyane kabisa. Ninjye chef w'iki cyaro. Ukubanye indi mission. Fatika sirimo akantu. Sabone bande mani. Izi ni haduyi. Nawe ndakazi ko wakangitse mani ibyaro haba gusobanuje bityo. Mbwira wowe mpa akazi. Ubundi tutwite igiti. Ubwire mpari uko bigenza. Wa mutu w'i Kigali arampamagaye. Urumva mani? Arambwiye ngo ushakire abandi basisita babiri. Abantu beza bafite inyuma bafite beza kabisa ku buryo nyine bazahita bajya kumansura mani hanze. Amafaranga urayazi ko ari amadolari arimo. Sasa rero sivuga byinshi. Za sesho zaba urazizi. Bizavuga ugenda ubazanye njye utambwira ameza Mike azahita bigisha nyine ikimansuro cya nyabyo. Ibyo byana kandi ubwira biva ahangaha mwana tuturaburiza. Bayapfusha nawe. Ubwo baje gushaka icyo kurya ndabizi muri iki kigo cyacu harimo ibintu byinshi. Tuza abantu. Byahita birangira mwana. Mwana ndakwizeye. Ntuzi siasa zanjye se? Ndabizi mwana. Uri jya kumuki. Ariko mwana cishena amasaha y'amanya yarenda kugera mwana. Ndabasanga ndagusanga hasi. Ahangaha nyine mwana wowe usange hano. Reka ntawe ukoresha imbaraga mu mutwe mwana nk'umunyamugakira. Fasha wana. Meze neza wowe. Sharanye meze neza ni ukuri. Nkumbuye. Ngiza. Mwakoze. Kute byanjye. Kuduhagaritse se. Uratuje. Shanjye nawe shakaga nyine tu. Washaka gute uri babiri? babiri? Bahita ngo iki? Inaha. Ntabwo wari uhazi. Sha wapi manje ndaha ndigendera ariko Shaka twereka mu rugo se. Mbatse aga service nzi ko mwakamba. Akaga service subwo. Mwami njyewe ubona drip ku mpagaze nyine. Urumva yewe hano nageze nabampaye mission ngo ngere na. Ariko ntabwo mpamenyereye sibyo? Nta kibazo sibyo? Bakwita ngo iki se basi? Kugira ngo dukore akazi neza. Ubwo wenda ntakababwiye ariko mwamfasha ndabizi twese turi abanyarwanda tubereka abanyarwanda. Nta kuntu utafasha umunyarwanda rero muhuye mu nzira nk'uko. Twitwa nde? Njyewe nitwa Rayo. Deborah. Wow, wonderful. Tuzina twiza wa. Makuru yabize. Makuru ni meza. Murabina hasi? Turabina wese urubohe. Okay, nye ndo mukavuma ahantu nyine. Mukavumo ahagibwa mukavumo. Uruwa mu cyaro. Manje ndi umwana street. Mbese ntubyumva. Umva se. Okay, ko hari akantu nshaka mumfashe. Sibyo ndimo mumenyereye naha. Cyangwa namwe mukaba mwabikunda. Ya hari akazi dufite nyine mu mujyi hari company irashaka abasisita abana b'abatoza. Ubonye akazi. Cyangwa n'umuteka mikarimo kuko. Oya ntabwo umuteka mutwe akazi karisiya sibyo. Nuko ewana ona vibe kuntu Musa ewana murateretse ewana. Je ahubwo mbasabye mwaba ari mwebwe ntwara. Harimo amafaranga menshi. Ya baba asubituvugishwe urumva ntabwo. Tubonye akazi Deborah. Nakazi ko gukora iki? Ewana urabona ni akazi hano mu kahoteli sibyo kandi harimo icwa rihagije. Harimo icwa rihagije kandi njye kankwereka. Njye nabakunze. Nta kibazo reka nkubwire wowe fata nimero zacu uzaduhamagare. Oya se ko hari uwajaga nyine babibere hano keke pare. Haje mwaje twa turi kumwe twajyana nkabababwira nkababereka nyine. Abajama. Ni manager man, ni manager. No, Ikibazo. sibyo? Ariko barabanza baduha amafaranga turayatahana. Ewa, hari ikibazo cy'amafaranga, sister, wigira ikibazo cy'amafaranga, sibyo? Faranga Ntabwo ni tugendeyo. Reka tujye turebe. Mwana, birafatika wa. Sawa, nta kibazo. Wallahi, sha noneho kabisa. Abatoto wallahi. Icyo nzi cyo ni ukuri kw'Imana. Ntabwo boss yabanga. Reka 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 reka. Ntabwo bibaho. Ah, mwana we. Mwana, hano bari hano hafi nyine, Ah, hepfo. hano urabona ukuntu hasa neza nyine, hari vibe, hari ahantu hazima man, dore bitsinda ariko ntabwo ari ibintu bifata nkugira ubwoba mwana. Mwase nimuhamenyere. Turi ahantu koko. Ahantu koko mwana yanjye. Ahantu hateye isoni ndabeshya. Cyane umva none reka nkubwire. Hari ukuntu muba mufite ahantu nk'ahangaha ntiwashe kuhabyaza umusaruro. Natwe twebwe iyo tugeze nk'aha hantu, urumva twebwe aha hantu ewana tuba tubona ari Baza show. tubwire amafaranga baduheza n'abarusa. Ikibazo si faranga. Ukihagera, sibyo, uhita uhabwa $100, $100 yose, urumva barayagushikiriza rwose, bakahita bayagukubita, urumva ni ibintu bifatika mwana. Reka tugende turebe. Niba Hasi muba mufite ahantu nk'ahangaha mukanga kuhasohokera, ariko mwabaye mutahe ahantu nk'ahangaha kweli. Twigana umwana ntabwo tuba tuhazi. Ntwazi kandi ari karitsiye mwana. Okay, nta bintu birenze, ni ibintu byoroshye cyane, ni ibintu condition tukekana yacu. Hey, za boss. Ya strong. Noneho watuzaniye. Yo manigazo. Cyo man, je naba ngaba. Baby. Atera se cyane. Nyine tu. Wa musa musinziriye. Ibyana si menshi. Ibi ngibi mwana. Wihubuye hese. Ko mbona Twebwe batubwiye ngo muraduha akazi. Akazi. Ni akazi. Ko mbona mutameze nk'abashomeri Kandi se mbere be. na mbere murabanza ngo muduhe amafaranga. Umva twumvikane sasa. Kabisa. Mwese mwicare hasi. Nta mikino dufitanye Nanjye namwe. mugiye kuduha amafaranga. Hasi. Mwese mushatse kuvuga ko nta mafaranga muri buduhe. Mwese twaje ngo tujye twicara hasi. Mwese Hasi muri mwicare hasi. kwaka amafaranga mutaranakora murashaka iki Mwese mwakoze. mwicare hasi. Wicaye mu tunywa hasi bavuga ibyo bavuga. Cyamuzi ko nari imikino ihari. Nasa niwe. Umupira uvana mugira vuba. Ahangaha ahangaha ari muri frigo. Vana. Kura mu gira vuba. Asa niwe iki bikirabura. Zana ubwana hano. Ariko muraduha amafaranga. Amafaranga. Ese ni banki. Aramuje muje kuri banki. Vana umupira ajugunye hariya vuba. Ubundi se mushoboye iki? Inkweto nazo muvubuze Nyine mukuremo. batubwiye ngo tuze tubyine. Mushoboye kubyina? Ngo amafaranga murayaduhereza. Uzi kubyina? Iyi ndabizi. Unazi kubyina? Aya. Kandi mbona ufite ikibuno cyabyina. Ni gute se waba ufite ikintu nk'iki ntubye? Akareka cyaba ari umutungo ubitse. Aya sha nazanye umuzigo udutuza. Uyu mwana wawe yanabyina. Ahubwo abana badukiza kabisa. Wayibonye? Yewe ndamuguramo imodoka. Hano harimo Natwe benzi. muraduha amafaranga. Mwe muzabyinana bari hano. Ubu koko urumva wajya muri Amerika utazi kubyina? Ni gute umwana nk'uyu? Reka Nta mafaranga muduha. mutuza za Sasa rero mvuko Mbona rwanda ibikorwa zimeze. bifite imiti. Reka mwumve gahunda hari amafaranga muzabona. Umva se ahangaha ubuzima bwanyu urumva njyewe Darius Yuda cyica cy'abantu nta mikino mfitanye nawe ku mafaranga urumva ako ya pisto yanjye iri he? Niwe. Urumva nta bintu by'imikino biri Tuzabona ahangaha pfusha urumva neza amategeko n'amabwiriza ngiye kubaha niyo mugenderaho isn't it? Ni ukuvuga ngo mwebwe mugiye guhaguruka mwige kubyina kuko tubashakamo ababyinnyi tugiye kujyana hanze tukabona amafaranga kandi Kandi namwe bizabinjiriza. dutunzwe namwe mwabaginga mwe mwarifata mukagenda Ko mu muhanda byabyara n'umusaruro mana. mugenda mwibarasinga murata amaburo abandi ko bari ku ishuri mwataye ishuri mwebwe twe dukwiye gufata imyanda y'abantu mwese mwagize Twebwe turi abanyamwanda. atazava fermera bouche we muginga Kuba ko gifite ibibazo byinshi ni rugwiro rwinshi. asoni wowe ngo asoni wowe Aho mwese muhaguruke vuba musunde mwabagingamo. Gire vuba. Mubyutse Batubwiye ngo turakubyiwe kubyina ntabwo ari ugusunda. Okay, barabigisha hano uyu mujamu rero hano azi kwigisha kubyina, sibyo? Arabigisha ni ibintu bito kandi namwe Ariko ntidushobora. ntibigira ikibazo. kose shaka ndeba nka Kanya kwiriza. Ndabona abakobwa mufite n'ubugoryi sha. We. Azafite umunyacyaro. Twaba muri kubigira intamba mukeneye amafaranga cyane mukeneye. We, ukeneye amafaranga. Muze. ajya he arufa mutayari ngiye kwicara hariya utangire akazi mvuye utangira akazi ubigisha akazi Aya ndaguma hafi atanciye. Njyewe ngiye kuzana imbona n'ibyanga kirasa We. Aya nushaka ubaretse. Ngo yiwe. Asubwa nko kuba ututinya gupfa. Ntabwo ari ibintu birenze. Namwe bafitiye inyungu urumva. Mwebwe mwibigira panique uriga kubyina. Wa Mungu we nawe uri umugome. Oya, pfusha abantu icyo ngicyo ntabwo. Ntabwo ari ubugome ubwo. Sibyo, njye ntahanze ku kazi. Tuza, mureke. Nkeneye ikibuno cyawe cyahaguruka kikabyina neza. Ariko urabona ko giteye mwana. Neza neza mwana. Nawe vayo hano. Mwese mwene ko waza kora tumenye ko muzi kubyina mwabaginga. Mwigisha ndabo nzabyinisha sha. Ase mwese ku murongo we. Mwe tubyine. Umusururu muki moja Ariko hano. nta muziki mfite Nyine mutwereke ukuntu tuzajya tubyina. Hano nkweje. Hano mfitemo akazi cyane. Hano cyafata izina yawe ujya nkunda ubwo yumva ngo va hano. Unama we turebe ko akabuno kagaragara neza wakiginga. Okay, Zunguza akabuno. witonze. Zunguza neza. Umuziki. Reka dushyiremo akaririmbo kamwe turebe ko babasha kukabyina. Amagara mu cyabo mirambunda tuba dutubarasa. Oya mwitura Ngaho tuza rero. Mu kaguru kamwe kamwe Nta isaha. rusaku nshaka. Nta rusaku nshaka, sibyo? Bavuze ko icyabaze nyiri amafaranga. Natwe ubu ngubu tugiye kuyababyaza mukugira ngo muyabone. Kabwo birasaba kugira iki? Reka Kumenya uko mubyinisha abakiriya. Reka nzamure kino kigoma turebe impano bafite. Sawa. Tuzamuke. Turahera kuri abantu ariko baranateye banaje. Muri tayari. Bari hano we. Mujye vuba mwajinga muhagarare gutya. Imbere hariya nawe ukorera. Kiravuga. Kiravuga. Mwose mwa. Hagarara. We. Gabanya ubugoyi. Mwuname. Mwuname mwabajinga mwuname. Twaje. Mugiye muzunguza amaguru. Muzunguza amaguru. Vuba, vuba. Fo. Vuba. Aho twagiye. Muhaguruke. Mugiye gutya. Mumere neza gutya. Manuke. Mugire gutya. Ndamugiye gutya. Gutya. Bagana n'umwe agera akubita gutya. Mufunge. Mushyiremo gutya. Mugire gutya. Mwuname hasi. Amabuno. Abona barushe. Barushe neza rero. Barushe. Muzunguze. Akoze muzunguze ibyo mufite. We munyarutse. Muname. Ndarushye. Ese ibintu unama hasi. Unakina na saba. Unama pfukama. Unama hasi pfukame. Ginisha ubuno. Jya wita. Gutya. Unamuka nawe hasi. Gira gutya. Zamura akaguru we. Haguruka. Mujye gutya. Mufunge gutya. Ni ukuvuga ngo rero ukuntu bigiye kugenda. Ndabona mwese arimo umuntu ufite ubusoni. Tugiye kubyinisha umwe umwe kugira ngo tubashyiremo ibihembo. Murumva uwurusha undi tuyatumereza amafaranga menshi kuruta y'undi kugira ngo twese twinjire namwe mwinjize. Siko bimeze ke nta mikino hano, nta mikino igihaba. Mumenye ko mugiye kujya hanze. Murumva? Turahera kuwuhe? Turahera kuri wowe sha ufite isoni. Vayo hano. DJ Tabapenda ubundi twibyinire wewe. Zamura. Zunguze. Winyurana nanjye. Waza umurebe. Reba hano. Wakunomeza. Reba uko ngenda. Urabona? Kandi uzunguze n'inyuma. Vayo. Banuka igire hino mwere. Dore gutya nkumeze. Gira neza abaturage, gira neza. Tubone uri kubyara izakubona amawera we vuba vuba mbwira. Byarimo neza. Vraiment. Reba hano we. Oui, je vais. Yes, oui. Manuka hasi. Shyiramo. Yenesha gutya. Guys. Haguruka. Twagiye. Shyiraho gutya. Reba gutya. Ndaza ko kubita gutya. Se ujye se unamamo bite byawe. Nuko di bakigukubita Aranyisha afande. Sinanga turebe uwo warushije undi. Ndabona mwese mutari gushobora. Kandi mwuname cyane. Mwuname. Mubyine vuba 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 vuba. Ugakubita ariko. None se ibintu bigeze hehe? Uzamure turebe. Ibintu bigeze hehe? Rwose nawe urebe. Watangiye kubimenya? Yeah, kabisa. Sasa harimo iki? Wababonye. Harimo ibyoroshye. Okay, ntacyo. Bafashe muhaguruke muhaguruke muhaguruke. Umva se, ibintu byagenze neza se? Wumve byose ni bwo. Ibintu byagenze neza. Ari uyu n'uyu n'uyu. Oya, abana bafite talent. Abana bafite biraza impano. ni gake gake. Bafite impano. Akira rero. Akira ataha nakeye akazi karangiye. Asa muswita n'ubu bufake n'ubw'ubufaranga nibwo nkorera njyewe umunsi wose. Ako se waba muswa we, umuyede akora angahe ku munsi? Uko ariko ibi ngibi byo kugira ngo ike sinabikora. Umva sha. Mwanze rimwe se mwagira. Ibi bintu byo gukubita uzunguza uzunguza uzunguza. Umva njye Nagufashe mbere. Aya gawe nagufashe nk'imbobo wa muswa we, urumva? Umva nkubwire, kabaza muri condition, urumva? Umva se mutiye. Wa muswa njye Genda mugende. wowe naguha Namwe mwese mwicare hariya vugira vuba. Umva, mwicare hasi. Mwaje mwicare hasi. Ngiye guhamagara imodoka ibatwara. Urumva neza? Batagucika. Umva neza, mwicare neza kandi aho ngaho. Nose badutwaye. Halo? Halo? Muri kunyumva? Kugira ngo bamenyeshe ko abantu bamo barakorera ibintu bitemewe mu mudugudu wa Karudimbo mu ishyamba rya Rudibitu. Ni ukuvuga ngo njyewe nzamutse rwose mfite ikibazo, hari ibintu bikorwa bitemewe, ndagira ngo mumfashe muntabare mbahageze mu kimwe ibintu hari abana b'Abanyarwanda bari gukorerwa ibintu bitemewe by'ubugizi bwa nabi. Mumbaye mumfashe rwose muhagerere mu gihe kandi murakoze. Sawa sawa. Yego ndaje. Yego. Ndaje reka reba abahungu banjye tuzane. Aho hantu ndahazi rwose, ndahazi. Kabonetse bana. Sawa sawa. Bose urohehe habaye. Usubonye hari iki? Imyitozo ratasha, imyitozo. Imyitozo Imyitozo igorora umubiri. Enano. Batira uyu nguyu. Ikize noneho habaye iki? Habaye ikira. Ako se uwo mutwara uzi ko twafana. Ako se mwatutwara he? Hari ikihe kibazo? Hari ikihe kibazo? Muze sha, muze mbajyane ubwo nabigisha. Ariko hari ikihe kibazo? Muze mbajyane mbacicishe mu. Bose ntabwo bari muri siporo. Muzane mbajyane mwabaswa. Bose ni gute mutwara abantu? Ase bihaguruke tugere. Bose wa muswa. We, muze Wahagakubita. bakagojwe muze tugere. Wa mujingo wa ni your business wa musenzi. Mufate abana mukega mwacu baza naso. Yambwe twaye akazi ubonye kare tugambaniye. Ubonye kare tugambaniye. Wa mukibana ni. Umva je Abafashe naho bijya. uretse wa mushanzi wa business wanjye uzikara miliyoni wanjye jonyine n'imbwa. Muza hano. Business ushenye wa musenzi. Yawa kwa muza. Ndakubwira wa mwana. Muza. N'abandi bose nagurishije hanze ndabakubwira mbabarira. Muza. N'abandi bose nagurishije hanze nabo najyanye n'abari muri kontineri ndabakubwira. Dore kandi ibibashuka ni ibido. Ibibashuka dore ni ibi. Umuntu wese uri hano amenye neza ko gucuruza umwana w'umunyarwanda ntabwo byemewe nta nubwo bibaho. N'undi wese uzabigerageza amenye yuko duhari turi maso. Kandi nawe wa mugabo, ndagushimira cyane, ndagushimira igikorwa cyiza ukoze cyo gutanga amakuru. Aba bagabo tugiye kubafunga. Ibi ni imirimo y'agahato barimo gukoresha abana. Na 100,000,000 zose. Hasoni 100,000,000 n'ibiki zandi. Njye nzajya.